genda uje kwireba mu kirahure ndiyizi wizenguruka njewe ndiyizi ndiyizi ndireba mu kirahure ndiyizi jewe nshino ko najanye bande fashe miruwari nire jewe noneho ndabikuriho yes we bikuriho babibonye ikuko ambusingo niko handitseho urumva byose babibonye byose hanyaguje katika jina la Yesu ndi Marie n'umugabo wanjye Imana yampaye sinshobora kuzongera kuba singa ukundi mana n'abari singo bakeneye ingo ubu bakiri mu izina rya Yesu nabo bazacagagura ubusiri bateri babujugunye itwa singo ndakuvumye turabasuzanije bakunzi bacu bo kuri Jane and Bertrashu amerere hose mu bihugu bitandukanye no kwiturabakunda cyane kandi mubyumve mu byubahiro byanyu turabakunda cyane much respect kandi murabizi namwe nkomeza gushimira abantu mwese mwakoze subscribe share comment and like ni by'agaciro hari abarimo kuva hena abarimo kugera serious turabakunda cyane kandi nta kutabashimira ntacyo kwabadukose sibyo abantu bose bari muri isi byose aho muri isi ya Rurema abari mu yindi mibumbi itandukanye abari mu bivejuru n'ibivejuru byose nabyo ndabisuhuje sibyo ndabisuhuje mwese rero mudukunda mwese mutwanga mwese mutwifuriza amahoro mwese turabakunda cyane isa hari yano na rero murambona uko dusanga tubizi cyatumenyereye tuye kubanza dusenga Imana asigaye Imana murabizi ko gusenga ari bwo buzima gusenga ari bwo mibereho rero reka dusenge Uwiteka Mana nyaguhora ku ngoma uri Imana nzima uri Imana nkuru iyo uvuze biraba iyo utegetse birakomera Mana ngwino uyobore ikintu kiganiro utegeke kandi uganze nkweretse abatwanga bose nkweretse abadukunda Mana bose bafashe kandi baho umugisha comeje n'inyuka mu izina ryawe byo shitani byose aragambire ndabishimye mu izina ryawe urakoze kubyumvisha kandi kubikoze amen ya bakunzi bacu rero maze gusenga nsoje gusenga narangije murimo kwibaza byinshi ati ntibikira no kwicaye wenyine kuko atarimo kutubwira amaduduri aho yagiye kuko atarimo kutubwira budunyuri we aho yagiye kuko atarimo kutubwira nyakobwa we aho yagiye kuko atarimo kutubwira yabaye ndatarimo kutubwira ndabizi rero isa hano naha mvuye mu mujyi ndi kumwe na budunyuri wanjye ndi kumwe na budunyuri turaza ariko kubera ko nari mfite gahunda nari mfite ikintu ngiye gukora nahise nyirute nahise mubwira ati yanyuze hantu bamudodeshereje imyenda hari ahantu barimo kumudodera imyenda mubwira ati ntahanyure arebe ko bayirangije ahizane niko nanjye kuhita mwiba umugono ngiye sinamurindira mpita nikomereza ndaza kugira ngo nipangire utuntu twanjye ubwo murabizi mwita mubyumva icyo ngiye gukora ntacyumvishije gusa ari hafi gukora muri karitsiye just ni muri karitsiye yagiye ariko mukanya arabashe niyo mpamvu mbanje mbe nikorera intro mbe nkora utuntu twose nanababwire asigaye ibindi byose ni nyuma rero akantu nshaka kubereka gusa kagiye gukora umuti kanze nkazane aka gapapuro kagiye gukora umuti ntabwo muzi ibyanditseho ntabwo muzi ukuntu bimeze aka ngaka kano kagiye gukora umuti kagiye gukora ishyano kagiye kubica bigacika aka kano murimo kureba kagiye kubica bigacika sibyo gusa mbanza kwisegura abantu bose bo ntabwo ntabwo ari bibi biraza kumushimisha cyangwa se biraza kumubabaza I don't know yemba urabizi icyo mbasabye ni ukureba mukuntega amatwi mukareba n'amaso ariko noneho ibyo ngiye kumukorera ntagahumamunwa araza nawe simbizi ukuntu aza kubigira ariko ntago nzi ko biza ku
kunsiga amahoro ntabwo mbizi gusa muransengera kuko nabibabwiye mbamaje kubibabwira njyewe ariko gusa munsengere ndizeye nanjye ko nta kibazo nta kitambi ku mugambi w'Imana teki hori uwereye maso urumva rero imugambi w'Imana dufiteho ntabwo cyabibuza irakomeza byo byanze bikunze niko babimeze niko iby'Imana bimera ya rero ubunegereje kwaza den ukuntu bimeze kamera yo wabona nice settings murabona nimpagarara biraza kugaragara kamagara imanze murebe murabibona nimpagarara biraza kugaragara neza ninicara biraza kugaragara neza mbese nice settings mike yo ndaza kwitsimba hano nubone uko bisanzwe then ibindi we araza kuko azi ko twava tuvanye mu mugi ntabwo yahita bitekereza ko ari ikintu giye kumukorera sibyo ibindi mumbabarire mumfashe murikire rero ngiye guhisha i mic yanje kugira ngo bitaza kugaragara neza ataza kubibona agakeka ibintu akakeka gukena gutyo reka nse nkaho ishira hasi yaka kaboro ku buryo bitaza kugaragara fresh Chani. Urashaka kukumwanya none.
wenda ashaka guhobera cyane ku yamaze n'ingwariye gripe ndamusengera bakira izina rya Yesu izina rya Yesu guhobera ariko guhobera tutandukanye no na uci usizeho gato ngo nguhobere wega nyine ntacyo biye n'umunye naze kuya ku kazi nyine nago njewe ndashaka kugira ngo ndebe making sure neza niba ari byo byo bavuga mu guhobera narese n'ugabire guhobera nako tike tuhobera ariko duhobera na utabanje kubaba Non, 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 Chane. Come si può prendere un po' di giro? Chane, chane. Non ti ero un mugongo. Non ti mugongo? Vamo a vedere? No, vamo a vedere. No, no, no. No, no, no. No, no, no. Go for the chane. Ah, Vamos girar os sas. Não, Bande de jambes. Bakunzi bacu mwabibonye ibyo nakoze ariko ajyanisha koshi mu cyumba ariko muraje murebe ibindi bye gukurikiraho naze umva ntiyaranarabutse kwe na kwe umva kwe kwe so arame yanjye kwikorera duce ndumva n'ibyo nibora duce ndaza gusubira kumva meze neza Je vais prendre la douche.
Je ne sais pas si tu es un homme. Uri singo kuzageza ryari? Icyo ndimo kubaza nta kintu. Cyose singo. Yee ndi singo se. Sobaye. Babarira. Babarira. Ndi kukubaza ikintu kimwe. Uri singo kuva ryari kugera ryari? Je suis un peu plus de temps. Wait. Wait a moment. Genda muri douche. Izengurutse. Uraza uzumbwire niba uri singo cyangwa uri singo. Kwera nari kugese ngonje kujya muri douche nibyo bireba. Uvuga ngo ndi singo. Okay, no tujyane muri douche basi. Nyuma nakubwiye ngo ngiye muri douche. Singwe ngo tujyane ugahita ubiheraho ngo ndi singo kubera ko nkubwiye ngo ngiye kwijyana muri douche basi gwe no tujyane ari cyo wowe ugiye muri douche uyizengurutse mu kirahuri cyangwa nizengurutse uretse uyizengurutse mu kirahuri uze ubwire ubanze ubirebe niba uri singo koko cyangwa none se mu kirahuri nicyo ni wa ari bumbwire ko ndi singo cyangwa ngiye simbiza uwo ndi we singe nyobe ko ngufite wowe genda ubikore gutyo mu kirahuri se arambye izina ntafite ikirahuri se kirabatiza kiraho kirangira singo cyangwa kirangira married kirahuri genda ubikore gutyo uraza umbwire kirahuri okay ubwo umaze kubona ko ndi mubi uri muranduma ngo njye kwireba mu kirahure mbese ushatse kuvuga ngo ni nirebe mu kirahure ni nibona ndahita nsubira kujya kuba singo urampara urutswe nje kwireba mu kirahure nirebe uwo ndiwe ese wambiraga ngo mpobere kumbe wasezeraga bwa nyuma genda ujye kwireba mu kirahure wizengurutse njyewe ndireba mu kirahure se ndiyizi njyewe nakoshe nuko najyanye mba ndafashe miruwari nire njyewe noneho ndabigutegetse genda muri dushe mu kirahure wizengurutse nushe kwizengurutse inshuro ebyiri uraza umbwire niba uri singo cyangwa niba uri mariyeti ibyo uko ari bibiri si bihagije si ibintu byumvikana genda nkeneye feedback yawe genda nkeneye feedback yawe hahiye bimwe byo gushya urumva nta mikino mushyiriramo wapi bishaka hikise ngomba kumukoma nkamukomagura nkamukomanga abakunzi be timu Jenny ikazirira ndashaka kwibona hasirira apana kuzitwemeraho timu Bertrand ajye kuza bari reka mbedetse Okay.
Je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un homme. Sinzi wacinkizeho sinzi impamvu yakinkizeho ariko se ni hehe twagiye muri TDMI tuvamo tujya mu isoko guhaha yose utekereza ko ngibonye none ahangaha none se wakibonye ryari akibonye turi mu mujyi nyine urabyemeye se nange igipapuro kigenda kindiho nagibonye turi mu mujyi nange tugeze tuvuye mu modoka tugeze mu rugo neza tu tiens, vous vous connaissez, vous connaissez. Vous vous connaissez. Vous vous connaissez. Je suis un peu plus de temps. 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 Je
ubyumve ubyumve sobanze kuzima izo peta sobanze kuzima sobanze kuzima ntazako sobanze kuzima ntago nasego Je ne sais pas. Mbaga naso nufite koko, vijishu kote. Waza hongo lakano kuyangu itu seka. Sibijo. Kuyangu ishimi. Makunzi watu. Ndamuko mye, ndamuko maguye. Nukuri, jewe mlabizi. Ayako mbigishu kuri. Nisa mngere kako. Telefone plutôt caméra ihari bisemereka ko na mike nayo yari hari agwa mukano urumva agwa mukano ahubwo shiri muzigena bipangiye buriya muzigena bipangiye banze tubwire ikintu mbabarira rwose babara n'ubu nako mutima wange urajyamwe nuka no kumwe ngo ni nguye impeta zanje koko sibenze vanamo nkazi guha Tu sais, il y a des pants. Ah oui, Vanamo Kazima, ah oui, tu me fais un peu de temps. Tu sais, il y a des pants. Nibaje ahantu hose nahereye abantu bose bagende babibakibona nkabura no muntu umbwira ati iki gipapuro kikuriho kandi ushobora kugira gutya ka gapapuro ko ari kwikora kagaragara umuntu akakubwira ati gira gutya kugira gutya none ategeze kirya kintu kunaba nakigendanye nzi wabyenje ute ubwo giye ko nabigenjeje suzi ko nagiye kubwiye ngo giye kurira amatayeri urebe yakanzu yawe niba yarangije nge nahise nirukanka ndaza ndaza ndasetinga ngirute byose urawaje na intu nayirangije byose nabirangije no gusenga no gusenga byose nabirangije abakunzi bacu bo bazi ibyo ari byo ariko abakunzi bacu nabo nababwiye ko iki kije gukora umuti sibabazi byanditseho babonye gukye gusa iki kintu kije gukora umuti ntibari ntibabonye ibintu wanyandikije byanditseho babibonye se bikuriho yes bikuriho babibonye ikuko ambusingo niko handitseho urumva byose babibonye byose kikuriho nacyagiye ugenda ati jyana agashakoshe shuru jyana agashakoshe mu nzu mu cyumba ugaruke ubwire nagira ngo utaza kumfata ati wabibonye ryari kugira ngo uhaguruke ujyane agashakoshe mbibone nyine mbibone neza ntuzi uko waje se ugasanga nahindutse waje usanga nahindutse nuko nyine nari nabibonye kandi njye wabishyizeho cyangwa nguhobera nanditse nk'amadikisha nkagishyiraho uje ndisaza ati he nta soni yuwasingu genda ujye kugira ute wizengurutse urebe hari ahantu wari ugiye sinzi hari ahantu hari hagiye kumpotuza neza kubwira ati genda wizengurutse nari nabyanze nibazaga sindajya kwireba mu cyo ndiyo nyine nahariya nakwita mvuga ati se izengurutse hatakeka ibyari byahari habanje kuko habanje kwitekerezaho ko wabikeka cyo nimvaga ko wenda maze kubona ko ndi mubi ni ngende nirebe mu kiyo noneho subire kuba singo kuko maze kwibona ko ndi mubi ntago dugihuanye nawe niki kintu nahise numva unyoreje mu kiyo
ndetse nuba kunteshije agaciro mbese ugaragaza ko nabaye mubi ese uhagiye ubigenza gute nagiye ndibaza nireba mu maso tari bahantu hose tavuga ese imisatsi yashaje ari kumbwira ko nabaye mubi ntizengurutsa ndeba niba wenda ikanzu yihinnye ndareba ndizengurutse njyewe mbona igipapuro tavuga ni nyukura nkakijugunya hano aransomera tavuga reka ngigarure ngikure imbere yawe nkwereke ko ntanazi nuko cyagiye je ne prends pas de problèmes. Je ne sais pas si tu es là. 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 Je ne sais pas si tu yo muhobeye nkamuhobera ahita yipfira nuko yipfira ariko nabyita umva ahita apfa ndabaneje nuko urumva sibyo ya rero sinzi nta kintu bavugaho kintu nabivugaho so uri umugome uri umwana mubi uri umwana mubi uri umwana mubi wasubije inyuma natekereje ajye kunsubiza kuba singa koko impeta zari maraze nyaka koko mu gihe aherutse kunyambika ni ya gatatu huko none ko ari ya gatatu nagiye ko ndavuga nti ko twirira nkwe tukaba dutandukanye hararuguru ngiye kumutayeri ko natinze yo uyu mugabo ibintu nkoreye ni ibiki tavuga musingo ese we arumva ashaka kuba singo ho gari we aragira ngo bintunukeho ngiye kure n'ubu ngo ntago mutima wanjye urajya hamwe kandi nzamara nk'imisi ibiri ntekereza ikintu n'ukuri hi prank nkore urambabaje amusore shiri wanjye nta rwango ntandaye umujinyi ntandaye umujinyi kandi ngimira kandi ngimira sibyo sibyo amusore we ngiye mpamvu nayikoze nayikoze ndimo inyigisho irimo narebaga kunyigisha irimo inyigisho ya mbere niyo kubanza cyane cyane abadamu kubanza ku making sure mbese kwiyitaho niho kwiyitaho reka kuko murashobora kugukira ikintu ukakijyana ahantu hose ese wayo utakwiyitaho ukakireba ukareba uko nta kibazo umeze neza ukagenda ukabona kugenda hari n'abahaguruka mu rugo batazi ukuntu bameze batabanje no kwireba batabanje no kugira uti ariko ni bakiye cyane ku ijana kuko abagore benshi cy'abakobwa undi umukobwa na miruwari umva sinamwe musa kamese suko aromaze kumbwira ngo ninjyane mu cyumba sinari mfitemo miruwari sinashaka kwifata ngo ni isaka mino yakubireba niyo mpamvu bambwiye ngo ninjyane hariya mu cyumba ubijyane mu cyumba kuko iyo bisigara aha ngaha bari kuza kukavanamo kwireba ati none mpubona shari karakabono ariko cyo hari muri dushe cyo ni kinini icyo kinini wabitekereje utereye wabitekereje uti eh nabitekereje nyine nk'umunyabwenge neza mvuga ati hari imyigisho iyo yose yo kwiyitaho yo kwiyitaho hari imyigisho yo kuba wabo hari imyigisho yo kwiyitaho kandi no kureba amaranga umutima w'umuntu ko ameze ukuntu yakira icyo kintu nsubiza kuba singa mwana ukuntu yakira icyo kintu kandi mu muryango wabo batsukansubiza kwibana sha ni izina rya Yesu cyo gipapuro ngitesheje agaciro sindi zana su kime kime mwereke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti sindi singo sinibana Imana yaranteturuye impu mugabo mufite umugabo sindi singo uyu mwuka w'ubusiri batere ndawucanyaguje uyu mwuka w'ubusiri batere ndawucanyaguje katika jina la Yesu ndi Marie n'umugabo wanjye Imana yampaye sinshobora kuzongera kuba singo kundi mana n'abari singo bakeneye ingo ubu bakiri mu izina rya Yesu nabo bazacagagura ubusiri batere babujugunye itwa singo ndakuvumye katika jina la Yesu ndaza no kugutwika pu mwuka ndawuvumye sasa bebe sasa ariko wankomye nemeye wankomye bavuga kuti bakunzi bacu bakunzi bacu yankomye ariko nanjye uyu mwuka mize gushwanya gusa dawe sindi singo ndi madamu Bertrand mirere na mirere forever and forever ya chiri rero ndumva twasoreza hano sibyo urankomye Imana igumugisha sasa hano ya nkomeza gushimira wowe wakoze subscribe
wakoze like, wakoze share, wakora comment, kwa piche nuko bwije, comment zanyu turazibona kwa piche nuko bwije. Ariko sabu zirahagaza ahantu hamwe no kuri zimwe muzitombagiza abashaka.